Tugihagaze cyubahiro n'ikimana tugiye kwakira umukozi w'Imana Pastor Ngamije rekazane n'ubundi n'umushumba mukuru Halepaya Fortu ayo mashini barayimana tuyaha Imana haleluya oh yes ashimwe cyane haleluya haleluya ndagira ngo uyumwanya gutyikumvisha ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana wewe ni wacu turambarana murabizi mureke tujyane mu neza Yesu nashimwe cyane kandi pastor turagushimiye Imana igumusha cyane uyu mwanya mwiza gose turanezerewe kandi dushimye Imana ku bwawe rero reka tumusabire tumusengere kugira ngo duhamanye tujye mu mwuka rimwe tuguruke mu kanya gato tube turigezemo Yesu nashimwe cyane Mana data turagushimye turakunezerewe cyane kuri Imana y'amahoro tugushimira ukundo rwawe n'ubuntu bwishu tugirira urakoze kugira ijambo ryawe ryiza ijambo ry'umukiro ijambo rya Yesu kwibugingo nyemerera kubwira ijambo ryawe washyize mu kozi wawe kandi ntware mushyizemo nk'ubutura ahubwo n'ubuzima n'ubuzima kandi niwe mwuga niwe muhamagaro nyemerera umukoresha nk'usanzwe umukoresha kuko akwiza kuzurambuke kumushoboza maze avuga avugishijwe nawe imitima yose iri aha hantu ni gubwe neza kandi uyagure mu buryo bwose kugira ngo buri muntu wese azamuke ajye ku rwego rundi asinga ibyo Kristo yamufatiye ijambo ryawe ruhiri uriho umugisha kandi rigira umaro mu gihe nk'iki n'ikizaza nacyo urakoze kugize neza twakira umukozi wawe tugushimira tugukomera amashi tukurira ubwatsi mu izina rya Yesu Umwami wacu amen turagira ngo dushimire Imana tunashimire abayobozi Imana yashyizeho igashinga itoro rigari ku isi tunashimire mwebwe mwese mwamaze kumenya umuhamagaro mukitaba muhamagara Imana ibahamagaye dukomere Imana amashyi turabishimiye ntabwo ubwo bunebwe bwatumuza kuzura umwuka wera kuko ntabwo byakwemera ibyo rwose turagira ngo dushimire nanone umwuka wera wemeye kubana natwe uyu munsi ni umunsi w'icyumweru cyose kihari cyo kwiga uzigishwa n'abantu batandukanye ariko intego ari imwe shaka ko wicara rero mu mwanya muto tuza kuvugana nawe tutegura ikintu kimwe gituma imbaraga z'umwuka wera ziza ntabwo ari amateraniro nk'andi asanzwe ni amateraniro kugira inzara n'inyota byo kwakira ikintu ugiye kwakira ntabwo umwuka wera baburirimba ntabwo umwuka wera bamubwiriza ahubwo umwuka wera aza kubana natwe akakugira icyo ashaka kuzaba cyo ntituvuga impano z'umwuka wera uyu munsi turavuga ahubwo umwuka wera icyo Yesu yasize avuze kandi bakagihabwa mu izina rya Yesu nimunyikize rumwe ngo amina cyane ubwo ndaza kuzikoresha ari nkeya kuko numvise ari nke namwe dusoma ijambo ry'Imana turasoma n'ubundi uko bibiri bivuga ni ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo w'umunani
byakozwe n'intumwa igice cyaho cya mbere umurongo waho w'umunani. Dusoma ijambo ry'Imana. Cyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugera ku mpera y'isi. Imana nishimwe. Bumva Bibiliya andi magambo turagenda tujya kuganiriza kubera impamvu y'igihe, kandi icyo turi bukoreshe cyose uraba wumvise cy'umwuka wera ashaka kukubwira. Bumva Bibiliya niba warangije kwandika. Mwuka wera. Bamwe bararimba ngo manuka manuka mwuka wera. Bibiliya igaragaza ijambo rikomeye, ijambo Luka yanditse abwira Teofili ngo agerageze kubyandika nabisobanure. Ryari isezerano riva kwa Yoweri. Bice byaho nubisoma 28 uzasanga ryitwaga isezerano. Isezerano ni isezerano. Imana igusezeranyije ibintu nabisohoza. Nawe ibyo wayisezeranyije uzajya ubisohoza. Ryari isezerano ko mu minsi y'imperuka Imana izasuka umwuka. Kandi ku bantu bose bangahe? Musubize bangahe? Betesida turamenyeranye ndumwana wo mu rugo. Bose. Bamwe bagahanura abandi bakarota abandi. Ntabwo tuvuga ibyo bari kuzakora, ntabwo ari byo tuvuga uyu munsi. Ryari isezerano. Cya kabiri Matayo yandika, ubwo ni Yohana ubutumwa bwiza. Ntabwo ariho turi buge, ni Yohana w'umubatiza. 3:11 yaravuze ngo jyewe ndabatirisha amazi ngo mwihane. Iyo ni intambwe ya mbere. Ariko nyuma yanjye hari undi ugiye kuzaza azababatirisha umwuka wera n'umuriro. Cyo bita batizo, kwinika, kwibiza, gucubiza. Hari igihe abarokore babatizwa bakagira ngo batuzura nangiye. No, imibatizo ni ibiri, uwa mbere ni uwo kwinika n'uwo kwibiza. Niyo mpamvu na reveri agiye kukubatiza akabona hari akaboko gasigaye hejuru cyangwa hari umutwe usigaye hejuru, arongera akakumanura akakumi akakwibiza akakwinika kugira ngo wibire winikwe, kuko nicyo bita batizo. Iyo bavuze muri indi dini runaka baravuga ngo ni isakramentu ryo kubatizwa, ni ikime nyatso cyo guhanga cyo bita sacramentus, ni kiratini bahinduye baravuga ngo ni sacramento, ni ijambo rivuga ngo ni ikimenyetso cyo kubatizwa. Ntabwo ari ukubatizwa. Kubatizwa na pastor ni ugucubizwa, ni ukwinikwa, ni ukwinika kugeza ubwo ugera ku ndiba hasi. Ndabatirisha amazi ngo mwihane, ariko inyuma yanjye ndumva hari imirindi. Tera haleluya banyu bise cyuma yawe. Naho tujye kwinjira icyumweru, naho tujye kwinjira muri iki cyumweru, kwinika na kwibiza. Mubatizo wa mbere ubatizwa n'umuntu ugaragara, ni imibatizo ibiri, ni iriba rya Yorodani hariya, wabatizwa mu gishanga, wabatizwa muri pisine, wabatizwa uko mwahita hose, ni umubatizo ugaragara. Ariko ubatizwa n'umuntu, ariko hari irindi riba riri inyuma rije, ni umubatizo w'imbaraga w'umuntu utagaragara ariko agakora ibigaragara. Tera haleluya. Biroroshye. Hari irindi riba tugira ngo nkwereho, hari irindi riba ry'undi muntu uri inyuma utagaragara, utagaragara ariko ugiye gukora ibigaragara. Muri Betesida agiye gukora ibigaragara. Ni iriba ry'undi muntu uri inyuma utagaragara uje gusohoza ibigaragara abantu bakabimenya. Tera haleluya. Kubera iki imbaraga igice cya kare ntabwo turahigeramo? Imbaraga zimaze iki se? Kubatizwa se bimaze iki? Kubatizwa bimaze iki? Isura bikeneye ubundi
Sundi ni ngombwa. Mwanya nuboneka tuzakomeza tubiganire. Tugere no hejuru n'umumaro wawo. Imbaraga. Imbaraga. Cyakora muzahabwa imbaraga. Mwuka wera nabamanukira. Mwuka wera nabamanukira. Muzaba bagabo. Muzaba mubaye bagabo. Umvice Imana ishaka. Irashaka kuguhindura umugabo. Niba wanyumva ngo uyikome amashyi cyane. Irashaka kuguhindura umugabo. Umugabo. Ntabwo bari abagabo. Bari abantu. Imbaraga zari impamvu ki. Byari bikwiriye hari misiyo. Bagombaga kujya gukora. Kandi batari gushobora batari abagabo. Petero yamwihakanaga buri munsi. Simuzi. Ntabwo ari umubacu. Nyamara uravuga nkawe. Oya. Mwimbeshye. Yari yarariye imitsima. Yari yarabonye uko babatizwa. Yari yarabanye nawe. Ariko nta kintu yari afite muri we. Yari vide. Ariko imbaraga z'umwuka wera zije. Arababwira ngo uwo mwishe mukamubamba. Nimwemere ko ari we. Tera haleluya yakira. Kuguhindura icyo bita imbaraga. Baraga. Para abantu baraho. Icyambere nubisoma. Usasanga. Matayo 28:19. Bari bafite isezerano ryo kugenda. Bajya he? Aho babwiwe bazagenda kumbigira ku mpera y'isi. Cya kabiri. Mariko 16:15. Hagombaga kuba icyo bita ibimenyetso. Bizagendana n'abo bantu. Ubyo ni ibintu bigomba kwigwa. Cya gatatu. Hagombaga kubwirizwa no kwihana. Aricyo tugiye gutangirira. Isi yose ngo nibo bagabo b'ibyo. Bagombaga kubimenya. Cya kabiri. Kanyibasobanurire. Imana idufashe. Muri iki gihugu cy'u Rwanda cyangwa no hanze. Amashuri menshi revera. Yigisha kaminuza imyaka itatu. Ababizi inshuro nyinshi uvanye abandi mafakulite yandi babarahizo nk'ubuganga niki ariko ruri rusange biga imyaka itatu kandi bakaba baramenye bakadefanda kandi bakagraduating. Yesu yabigishije imyaka itatu bari kumwe bagendana arabigisha baramenya. Bibiliya ivuga ijambo rikomeye bajya kuzura umwuka wera. Bibiliya ivuga ngo bose bari hamwe. Bivuga ko revera mukuru guterana ni ngombwa. Y'abakristo badatera. Bose bari hamwe. Bahuje iki? Umutima. Ngibyo ibintu Imana ibanje kugukenera. Guhuza umutima no kuba uri hamwe n'Imana. Mu mwanya umwe nk'uyu murimo. Bari hamwe. Hari abantu bavuga ngo tuzuze urumukane. Tuzajya gukara imwe ngo tuguruke mu kanya gato ngo tube ntibibukunda. Ntabwo bishoboka. Amakimbirane, inzangano, ibindi n'ibindi n'ibindi naho uza amanyanga ntibyakwemera. Kuko batizwa umubatizo umwe. Imana ikeneye kuguha uwa kabiri wo kunesha w'imbaraga. Izo urazikeneye kuko isi iragutegereje. Isi iragutegereje. Bibiliya irabyerekana. Irabyerekana. Mbigisha ku mubatizo wa mbere abari amazi akonje mushumba mukuru. Ni amazi akonje. Abantu turwana nabo ni abafite amazi akonje. Ni abo dukora bakamenamo. Babatijwe umubatizo wa hano hirya. Ariko umubatizo turimo twiga. Numu
Mwabatijwe amazi akonje nabatijwe amazi akonje na nabatije amazi akonje ariko inyuma ugiye kuza azanye umuriro aje kukubatiza mu mbaraga z'umuriro buri muntu wese graduation igiye kuba yambara ingofero ya defense y'umuriro kugeza ubwo umuntu wese ntabwo uzongera gutanga ubuhamya icyo uzaba wambaye kizaba gitanga ubuhamya abagitanga ubuhamya kubera impamvu iki mubatizo mubatizo kubatizwa umwuka wera ni ukubanza kwezwa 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 ezwa nibyo warabatijwe mu idini nanjye narabatije naranabatijwe ariko batizwa banza wezwe tunganya ibidatunganye ba mu mwanya umwe iminsi wa mbere bari bucyumba ntabwo turi buhuza n'ibyumweru birindwi uwo munsi wa 50 bamwe bari heje abandi bari hasi si izo nyigisho tuzanye ezwa munsi wa kabiri barezwa uwa gatatu buragumye barezwa uwa kane barazamuka barezwa bagera ku wa gatanu bagera ku minsi ya 10 bibiravuga ngo nuko ikimana yavuganye nabo bamaze kwezwa no kugira umutima umwe no kuba bahuje mwuka wera aramanuka ntibigombera uwize ntibigombera amashuri ntibigombera no ntibishoboka ntibigombera ikindi kintu bigombera kwezwa wawezwa gusa wawe tunganya gusa inzira yo gukiranirwa yireke wiba mu rusengero ngo ube no mu manyanga hanze ntabwo byemera nta mbaraga uzagira zo kunesha ntabwo byemera ntiwakora ibyaha ngo wongere ukorere ibyo gukiranuka ntibyemera bari mu mwanya umwe bari bahuje bari bageze gute naho ahejo nigishe nabwe nitangara ntabwo wabona amakora aradatizanya ibyuma ngo ashake n'umwuka wera bamwe baca muri sente abandi bakayicomeka kuko sente y'umwe ntiyayikoresha ntibyakunda mu rugo rwawe utavuga rumwe n'umugore n'umugabo ngo umwuka wera zamanuke ntibyakunda kuba mu kazi ugakorana biriya ngo bizemere ni umunsi wo kwezwa ndabatirisha amazi ariko inyuma yanjye nimwongere mwitegure undi mubatizo uwo wabatijwe n'umwe ariko ntiwuzuye ni ikimenyetso cyo kwihana ariko hari ikindi kimenyetso cy'imbaraga Imana ishaka kuguhagurutsa ngo ikugeze aho yagambiriye kuzagukoresha muri Betesida no kugera handi ibyo bizatangwa n'undi muntu utanga undi mubatizo w'umwuka wera hari abantu bagukeneye hano ngo bakome n'Imana amashyi bakeneye umwuka wera kwezwa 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 ntabwo idini ryaguha uyu mubatizo ntabwo byakunda toro ntabwo ryari guha ni umubatizo wa nyiri umubatizo gusa wenyine ni umubatizo w'umwuka wera gusa utangwa na Yesu niwe wenyine niwe wenyine si igitangaza ko wabatizwamo mbere uwaje nyuma atarawubatizwamo si igitangaza ko waje nyuma yawubatizwamo nyamara ubatinze mu rusengero atarawubatizwamo biterwa kubera impamvu ya mbere mwuka wera akazi kawe aje yaraje gukora iki yaraje kumara iki icya mbere abantu bakoresha mashini cyangwa laptop barabizi hari igihe amavirusi akaba menshi cyangwa n'ibintu udakeneye ukarobanura ibintu ukeneye ukabishyira uruhande rumwe ibintu rero udakeneye habaho icyo bita guforomata muntu ibintu adakeneye cyangwa ibyarewe n'amavirusi akora icyo bita guforomata umwuka wera yaraje kubanza kubaforomata ngo bamaremo ibitekerezo ibyo babyumvise iby'iwabo araza umwuka wera araforomata areza aratunganya kandi yarangije guforomata akora icyo bita guporogarama tera haleluya niba unyumvise Yesu aguprograme aguforomate narangiza ashyiramo programe ze aprograme iwawe ni ikibundi umwuka baraje gukorera nta kindi ni ukubanza akaguforomata
kuko ntiwasha uki umwuka wera ntabwo urinda kwigagaza ngo ngwino nguhumirize indimi ntibaziga ah indimi ntabwo baziga arabo nje numva bavuga ngo nimureka tuvuga indimi basha ngo ya papa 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 ni ya papa nyine umwuka wera suko akora no ntabwo indimi baziga indimi barazihabwa ndimi barazihabwa ujya kuba ukumva urimi rwahindutse uriyorosha wamaze kwezwa ugategereza isezerano kandi ukumva ko ari irya kubatizwa mu mwuka wera ni ibyawe birakureba imana irabiguha nicyo toro rigomba gukura cyo byananiye abantu kwaho gusenga kuzura umwuka wera bisaba ibihe byo kwitegura abantu bakezwa abantu bagasenga abantu bakaba mu mbaraga bakumva ubusabane iyo bibananiye rero batavuga ati mureke tuzabyige ntibakagira abantu baturusha abapo ntibishoboka muri Bethesda ntibazaturushe ati vuga sha ati vuga nzisobanure ntacyo usobanura ntibyemere kereka umwuka wera yaguhaye kuzisobanura sizo tugiyemo ndashaka kukubwira ku mwuka wera arashaka kuguforomata Pawulo yandikira Efeso 4:23 yaravuze ngo bagahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwabo bakambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka ni ngombwa ko Imana ibaza ikaguforomata ikakweza kagukuramo ibitekerezo ibyo bibazo ufite amaganya n'intambara ufite ikabiforomata yarangiza igatangiza program yayo muri wowe kugira ngo ubashe kugenda tera haleluya uzuye cyo bita kuzura imbaraga z'umwuka wera bibiri avuga ngo nuko gihe kigeze byabaye ngombwa cyuko ngo bicara Petero wari umunyabwoba imbaraga zirakenewe iyi si ntabwo uri buribashe ndakubwira ngo ntabwo uri buyibashe ibintu byakaze barukore basigaye basura mu bapfumu kubera ko ntambaraga hano mubere mubona ibitangaza biza ari mirako ziraba ku wa gatanu ku wa gatatu imbaraga ziraboneka ariko intege nkeya kuko ntambaraga wabatijwe mu mazi none byabananiye barukore basubiye mu bapfumu Imana ikeneye kuguforomata ikakumvisha imbaraga zayo ko hari imbaraga z'indengakamere iyo bavuze umwuka barebera barigishije bavuga ngo ni pneumatology ni ikintu kirimo umwuka ki udunda kikidunda ntigipfabagana ipine y'umuyi y'imodoka niyikubise mu mukoci ujya kumva yizamuye iruzuye yuzuye umwuka irimo imbaraga nicyo bita pneumatology naho imbaraga zitwa ngo ni dynamis ni imbaraga ziva muri jambo rivuga ngo ni dinamo ni ikintu gisya gicanishijwe umuriro abenshi bajya gushesha burabizi imashini isya burayizi mashine zisya murazizi mujye mubona icyo bita moteri bayita ngo ni dinamo ni ikintu batsa kikaka umuriro kigakubitagura kikamenagura ibyo gisanze umurokore wuzuye umwuka wera aramenagura arashwanyaguza arakubita aramenagura atanga ibintu bisobanutse nta murozi wa mukanga nta mbaraga kuko ni dinamo ni dinamo kumwishe mukamubamba uri Petero utagira amashuri ari hagati y'abayuda kumwishe mukamubamba burya simuno nimumenye ko ari cyagihe nari hakanaga mfite imbaraga zo kubabwira uwo mwishe mukamubamba uyu niwe mukozi ibingibi ntabwo twasinze ahubwo ni imbaraga z'uwadusezeranyije Imana ihimbazwe Imana ihimbazwe ndavuze ngo Imana ihimbazwe kugira imbaraga dynamis ni ukugira imbaraga zisya zatsa moteri kaka umuntu uri mu mbaraga ntibishoboka ntukandiraho ni imbaraga zigushoboza ibihe biri imbere
biragenda bite ku isi yahindutse ntabwo bikiri ibanga idarapo barizamuye abatinganyi none surakura hehe umugore cyangwa umugabo urakura hehe se abakazana bakwe urabigenza ute ku isi yahindutse ibintu byose bizura muri bibira byagaruye byagaragaye ariko nimwuzura imbaraga z'Imana Imana izabahishurira izabereka tera haleluya imbaraga zirakenewe naho isi yakurwa hayo igatabwa imuhengeri abizera ntacyo bazaba ntacyo bazaba ntacyo bazaba ndavuze ngo ntacyo bazaba ntacyo bazaba bazamura amadarapo tuzamura irya Yesu bazamura amadarapo tuzamura umwuka wera bazamura amadarapo Imana iduhishura aho tuzajya yaravuze ngo izatugenda imbere ahataringaniye izajya iharinganiza imbaraga zizakurwanya Imana izakurwanira bazagucira Imana igucire Imana izajya ibinyuranya kuko imbaraga z'umwuka wera zishinzwe zishinzwe kuduhishurira iri mushumba yabirimo ni guhishurirwa uku ntabwo byishoboka niyo mpamvu ubwo buzashira umuntu ufite umwuka wera aricara kumva intambara bakumva intambara zabaye umwuka wera akavuga ngo bihorere igendere kuko urugamba atari urwawe umwuka wera uramukeneye ukeneye kuzura imbaraga zikomeye umva nkubwira uhuze uyu mwuka wera umva imbaraga zikomeye umva agaciro gakomeye Imana idufashe Mariya uwo bita nyina wa Yesu ndashaka kubwira imbaraga ifuza imbaraga z'umwuka wera yemwe mwabarokore mwe isi irahindutse ariko iramaze nihinduke na Yesu nawe muri twebwe azahindura ibintu umuntu wuzuye umwuka wera ntumuka yaba kenye yaba shonje kazimwe yuzuye umwuka wera hari imbaraga zikomeye Imana ishaka kukuzuza ukajya ugenda wumva uvuga indimi wumva usimbagurika ibibazo tera haleluya umwuka wera we banza wezwe Mariya ngo arangije ngo baramwamagana ariko yari afite ijambo rivuga ngo bizagenda bite umva ijambo yari afite mushumba bizagenda bite bizagenda bite se ibyo unyikoreje umva uko yamushubije umwuka wera azakuzaho umwuka wera azakuzaho umwuka wera azakuzaho niwe uzagushoboza intambara y'urusaku niwe uzagushoboza kurwana intambara bakuhagurukiyemo mwuka wera azabigenza ate azakuzaho azabana nawe ntabwo kandi ari cya gihe yaravuze ngo ahubwo azabana natwe ntabwo ari cya gihe cy'isezerano rya kera mwuka wera azakuzaho azagenda acimbagura imigambi yose y'abadayimoni saba mwuka wera kuzeho kuko natakuzaho ejo uzatema amatwi ariko saba imbaraga z'umwuka wera itorero rigomba kuba rifite umwuka wera iyo ridafite umwuka wera ntibikunda imekanike umwuka wera azakuzaho Mariya we azakuzaho humura azakuzaho umwuka wera aza gukora ikizi nta kindi ni ukugushoboza aho utashoboreka gushoboza kuko ni imbaraga y'ubutatu bw'Imana ni Imana ubitse mu nzu yawe ni Imana y'imbaraga zikomeye y'imbaraga zikomeye ni mu butatu mwuka wera ni mu butatu bamukoresheje mu gihe cya kera ariko turimo turavuga mu isezerano rishya cyakora muzahabwa imbaraga simba size nk'impfubyi ndabizi ko muzi iby'idini ariko ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye n'amasezerano Imana yasezeranye nawe ibintu Imana yagusezeranyije niba ari n'ibyo revera yagusezeranyije mubwire ngo hari ibintu wasezeranyije kandi ugira ibyiringiro nk'ibyo yagusezeranyije niba ari Imana bidusezeranyije itegure wakire ukarabe wambare umenye ko umwuka wera ari isezerano ryawe
isezerano ni isezerano ni isezerano muri hangana ntangura urugero muri genocide nahantu bita Save hari umudirija yari ikipe nini cyane y'abaririmbyi icyo gihe bari bakenewe cyangwa bahigwaga harimo umuperezida wayoboraga ahantu bita Munazi barangije hakabaho n'undi mukobwa wari umwungirije ariko bari baravukanaga bari buzuye imbaraga z'umwuka wera buzuye imbaraga nyinshi bararirimbaga ayo ni amakuru ntabwo nari ndi kumwe nabo nari hakurya bararirimbaga barangije baraza barabafata mukobwa umwe hari uwitwaga Nyirahamakarere yamubwiye ngo tuzapfana barakundaga bari kuri muri korali kavuga ngo jyewe tuzapfana hari urukundo rugufata kavuga ngo jyewe ndagukunda tuzapfana uwo mukobwa arangije aravuga ngo nimutumeho Yosefa Nyirahamakarere azadupfane kuko igihe cyo gupfa kwanjye cyageze Nyirahamakarere ntibyari gukunda umukobwa baramubwira ngo banza uvuga ijambo rya nyuma avuga imbaraga zikomeye aravuga ngo data ndabizi neza aho ngera hateguye akivuga atyo aba yujujwe imbaraga zikomeye bamucukuguru ari mu ndimi baratema ari mu ndimi arangiza avuga ngo amina amina iki imbaraga zigufasha Stefano ngo bafashe amabuye baramutera igitabo nasomye cyaranyoheye cyaravuze umva revera cyaravuze ngo Stefano ngo yagiye kumva ngo yumve inyuma baratera amabuye ngo ibitugu babiteye amabuye ngo mu misaya barahatera amabuye ngo amaguru hose baratera amabuye ngo ari ku kintu cyamutangaje ngo yagiye kumva yumva mu gihorihori ngo nta muntu nta buye ririmo rihaturuka ngo aribaza ngo ariko abantu bangira impuhwe nibandi abantu batarimo bantera amabuye nibandi ku impande n'inyuma numva amabuye yabaye menshi ariko ngo anezezwa no kureba ahantu hataturuka ibuye araramye aho ridaturuka abona data abona na Yesu bicaye arababwira ngo yoo sinabimenye kwa data ni hibu yari daturuka gusa none bababarire kuko batazi icyo bakora iyo wuzuye umwuka wera ubabarira n'abanzi bawe Imana yaguteguriye aho uzajya uburibwa ntuzabumenya ahubwo Imana izagutera ikinya kuko umwuka wera ni imbaraga zikomeye kwezwa tujye gusenga kwezwa imbaraga zikomeye ugomba kubanza kubyitegura ese urabikeneye senda bikeneye ntabwo tuvuga ku bantu bawuhawe gusa n'abatarawuhabwa ni imbaraga zigiye kugushoboza gutambuka hutanyura ni imbaraga z'isezerano ntabwo uri kubatizwa ngo wicare mu rusengero uririmba ubwirize no tuzabereka aho bitandukanira kubwiriza n'impano ariko imbuto z'umwuka wera tuzaziga hari ibintu utakwakwa umwuka wera ari muri twebwe niwe utumenyesha ibanga niwe utumenyesha amakuru niwe utubwira ibyenda kuzabaho abana natwe amenya iby'iri torero akaribengesha abashumba kabwira ngo nimuceceke nzabana namwe umwuka wera torora mukeneye kwisi niko bishop yatubwiye niko birivuga torora igomba kugira umwuka wera mukristo usenga agomba kugira umwuka wera ntabwo umwuka wera yapfa kuza rero ntabwo bishoboka ntabwo umwuka wera yapfa kuza ntabwo umuntu yaba mu rusengero ngo asambane ngo umukara azaza ntabwo yaba mu rusengero ngo yibe ngo byemere ntabwo umwuka wera yaza mu matiku n'amaganya n'intambara z'iwawe ngo byemere ntiyaba emerera umwuka wera guforomate akuzuza imbaraga ze aguhindura uko ashaka aguhindure yaremye ngo mumugende wawe Yesu emera Yesu aguhindura uko ashaka narangiza gukoreshe uko ashaka Pahura tesiju kiriho ahubwo ni Kristo uri muri ki none abantu baracyariho ntabwo tuvuga imirimo y'umwuka wera tuzaba tuyivuga ikindi gihe
Ntabwo dutinda mu mice bibiri bahuhabwa icyakazi bakoze. Hari imbaraga zo kwitegura umwuka wera, ni ukumenya ko ari isezerano, ni ukwezwa, ukatungana, warangiza ukoroha, ukabwira Yesu ngo Yesu, nduwiwe, nawe nuwanjye, aranzi, nanjye ndamuzi, kubimenya, nibwo buzima. Ntabwo umwuka wera niki, hari imbaraga umurokore yemerewe guhabwa. Yaravuze ngo abisi ntibemerewe kumuhabwa, abisi ntibahabwa uyu mwuka wera. Mwuka wera ahabwa abizera. Niba wizera mwuka wera ni isezerano kuri wowe, wowe witegure iyi minsi y'icyumweru, ubwire Imana ngo Yesu nijye nawe, kuko wabivuganye nebera. Tugiye gusenga, ndahamagara abantu bamwe. Ntabwo uyu munsi turi busengere umwuka wera. Bishop arahari aradufasha, ariko ngenda ahamagara abantu bamwe. Urashaka ko Yesu aguforomata akakuzuza imbaraga ze, agakora programme ye mu buzima bwawe? Nicyo cyonyine. Kwezwa ni ngombwa ko abantu baba hamwe, bakaba umwuka umwe, bagateranira hamwe, bagategereza icyo Imana yavuganye nabo. Urashaka ko Yesu ahindura ubuzima bwawe mu bitekerezo, akicaramo, akaguforomata, akagukuramo ibyirimo, akagukuramo ikintu cyose? Yesu akakweza, yarangizaga programme ye y'ibyo akeneye kubamo. Kuko umwuka wera agira imbaraga zikomeye, ahindura amateka y'ubuzima. Ariko Yesu ntabwo yazana umwuka wera utarabyitegura, utarabyemera. No kubatizwa habamo icyo bita kwizera, uwizera akabatizwa. No kubatizwa umwuka wera ni kubimenya, kubyizera, Yesu akabiguha. Umuntu ushaka ko Yesu muri iki cyumweru agiye gutangira avuga ngo umwuka wera, umwuka wera, ndashaka ko Yesu utunganya gahunda zawe muri jyewe, nkezwa katona kanini. Yesu niwe ubizi, niwe ukuzi. Ibyo pasoro atazi, ibyo umushumba atazi, ibyo mwene wanyu batazi, Yesu niba waramuje imbere. Umenye ko wabatijwe mu mazi gusa, hari undi mubatizo ugutegereje. Kandi abisi ntibawuhabwa, bivuga ko niba uri uw'isi ntawahabwa. Ariko niba ari abizera, bwira Yesu ngo Yesu nkora uko ushaka kunkora, ntunganya uko ushaka ko ntungana, naje imbere yawe ari wowe shaka. Ntabwo nkeneye kubivangavanga. Hari imbaraga zikomeye, hari imbaraga z'ubuzima, hari imbaraga zidasanzwe. Amadini ariyongera akaba menshi, abantu benshi batora kwiyongera. Ariko imbaraga z'umwuka wera zikaba nkeya, abantu bikagenda bimanuka, abantu bagatangira kwivanga n'isi, bakagira ngo n'ubwenge bagize. Ntabwo ari ubwenge mwagize, ahubwo ni intege nkeya wagize. Nta kindi cyagushoboza kureka icyo atari umwuka wera uzaza agatwika ishyamba, agatwika kugira ngo imbaraga z'umwuka wera, agatwika umuriro icyuza gukora ni ugutwika, maze umurima w'Imana bakawuhinga nta bitovu n'amahwa birimo. Tugiye gusenga. Umuntu ushaka ko Yesu wenyine yiharira Yesu nahaguruke, vuge ngo Yesu ndakwihariye, ndashaka kunyeza rwose, ukampa icyo wasezeranyije abera. Haguruka dusenge. Ntabwo tuvuga ibintu byinshi, wowe na Yesu muraziranye. Uzi ko hari ibintu bitakwemera. Kwera n'ukwera, umwuka wera n'ukwera nyine. N'ukwera, n'ukwera. Ibintu byose ejo bazatangira kutanga izindi nyigisho. Ariko uyu munsi wa mbere, bwira ngo Yesu, Yesu we. Siba. Nanjye Imana n'undi, Imana isibe. Bintu abantu binjiyemo, abantu bijanditsemo, abantu barimo bavangavanga, abantu bagafata isi bakayihuza n'itorero, bakabivanga, bakabihuza, ubuzima bwe bugahura, bukagenda bukinjirana, imbaraga zikabura aho zinyura. Oya, vuga ngo iki cyumweru naje guhabwa imbaraga, z'imbaraga z'indengakamere zizanyambutsa imipaka. Yemwe, amavuta y'Imana n'imbaraga zikomeye. Uwezwa agomba guhabwa ibimenyetso byo kwezwa kw'Imana igiye gusuka imbaraga z'umwuka wera. Imbaraga zo kwitegura ni iminsi yo kuba hamwe, ni iminsi yo kwezwa, ni ukuba bari hamwe bafite umutima uhuye. Umutima wawe banze uhuze n'uwa Yesu. Ntabwo ari ugusaba imbabazi uyu munsi z'ibyaha wakoze, ni ukwezwa agatona kanini, ukavuga ngo Yesu, ubuzima bwanjye bucanemo umuriro, bucanemo imbaraga, kugeza ubwo ntazongera kurohama. Imbaraga z'Uwiteka zikagufata. Haguruka.